Banyarwanda kazi, Banyarwanda, batura Rwanda, shuti z'u Rwanda. Umunsi mpuzamahanga w'ibidukikije wizihizwa ku rwego rw'isi tariki ya gatanu Kamena, washyizweho n'umuryango w'abibumbye mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na kabiri. Uyu munsi ugamije ahanini gukangurira abatuye isi ibikorwa bijyanye no kubungabunga ibidukikije no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri iragira iti Only One Earth. Mu Kinyarwanda igira iti dufite isi imwe rukumbi tuyibungabunge. Iyi nsanganyamatsiko ifite ubutumwa bukangurira buri wese by'umwihariko buri muturarwanda ko tugomba kubana n'ibidukikije mu buryo burambye, tukirinda ibikorwa byangiza isi rukumbi dutuye. Muri uyu mwaka turizihiza uyu munsi twizihiza n'isabukuru y'imyaka mirongo itanu umuryango w'abibumbye wita ku bidukikije UNEP umaze ushinzwe. Iyi nsanganyamatsiko iratwibutsa ko isi ariyo ngobyi iduhetse yonyine, bityo rero dufitanye isano ikomeye nayo. Muri iyi si dutuye niho honyine dukura umutungo kamere udufasha kubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Aha twavuga amazi, ubutaka, isanzure, umwuka duhumeka, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi. Ibi bikatwereka ya sano ikomeye dufitanye n'isi cyangwa se ibidukikije. Uyu mutungo kamere ufashwe neza bizadufasha kugira ubuzima bwiza, guhumeka umwuka mwiza, kugera ku bukungu burambye kandi tugasigira abadukomokaho isi itagira ubwandu. Birakwiye ko duha agaciro iyo sano. Mu Rwanda iyi nsanganyamatsiko dufite isi imwe rukumbi tuyibungabunge ijyanye n'icyerekezo 2050 u Rwanda rwihaye cyo kuba mu bihugu biteye imbere binyuze mu iterambere ritabangamiye ibidukikije kandi rifite ubudahangarwa buhagije ku mihindagurikire y'ibihe. Iyo nsanganyamatsiko ijyanye kandi n'intego z'iterambere rirambye SDGs na gahunda y'igihugu y'imyaka irindwi y'impinduka zo kwihutisha iterambere ry'ubukungu NST1. Bityo mu gihe habaye gukomeza iyangirika ry'umutungo kamere n'urusobe rw'ibinyabuzima byagira ingaruka zikomeye zitubuza kugera ku ntego z'iterambere ry'ubukungu igihugu cyiyemeje. Iyi nsanganyamatsiko iradusaba rero gufata icyemezo tukarinda isi rukumbi dutuye kandi tugasubiranya ibyangijwe n'ibikorwa bya muntu. Mu Rwanda natwe twugarijwe n'ibikorwa bya muntu byangiza isi dutuye cyangwa ikoreshwa nabi ry'umutungo kamere. Muri ibyo bikorwa harimo gutema ibiti cyangwa amashyamba adakuze, guhumanya ikirere hatwikwa imyanda cyangwa ibiyorero, kudasuzumisha ibinyabiziga ku gihe, inganda zirenga ku mabwiriza y'ubuziranenge, kwangiza ibishanga tumenamo imyanda tubituramo n'ibindi, gusatira imbago z'ibishanga, ibiyaga n'imigezi, ubucukuzi bukorwa mu kajagari no mu buryo butarambye, kudacunga amazi neza akaba yatwara ubutaka ari byo byari isuri, gukora ubuhinzi butita ku bidukikije, ikoreshwa ry'amasashi n'ibikoresho bya plastiki bikoreshwa inshuro imwe kandi byangiza ibidukikije. Ibi bikorwa byose birakwiye ko tubyirinda. Banyarwandakazi, Banyarwanda, batura Rwanda, shuti z'u Rwanda. Mu gusoza turashima uruhare Abanyarwanda n'abaturarwanda bakomeje kugaragaza mu kurengera ibidukikije mu rugamba rw'iterambere rirambye. Dukomereze aho, inzira iracyari ndende, duhitemo gukoresha umutungo kamere mu buryo burambye. Uruhare rwa buri wese mu Rwanda rurakenewe. Kubungabunga ibidukikije nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo iyi si isugire. Tugire ijwi rimwe, dufatanyirize hamwe, twiteze imbere
kandi dufata neza umutungo kamere, urusabe rw'ibinyabuzima n'indiri zarwo. Mbifurije kugira umunsi mwiza mpuzamahanga w'ibidukikije 2022. Mugira amahoro.